byiringiro rage eh najaga mufana mm ariko noneho ntago ntayinzi ko byiringiro rage wenda hari ukuntu ajya gira gutya ganatekereza ku bantu kubafasha ndagushimiye cyane kandi mbikuye ku mutima imana iguhe umugisha aho wakuye imana igukubira inshuro nyinshi cyane eh gusa uzatwemere duhure amaso ku maso tukubone urumva turavugana kuri telefone ariko tuzakuboneka bisa rwose tugusuhuze tunagushimira by'umwihariko ahantu twigeze kwapfuka ama tugushimira kubw'ibyo waruduhaye none wazanye wakoresheje umukozi wawe byiringiro ra gukina mu ikipe ya APR mana abikubye inshuro nyinshi muhumugisha kandi mana nawe uhabwe icyubahiro kubera ko wongeye kutwibuka ukabinyuza muri byiringiro rage umukinnyi wo muri APR yakoze imirimo ntari gukora njye wo mwana w'umuntu ntari gushobora ngoroki harya irindi ingo yitwa ndi kirabiranye babarira uwo muntu wongeye kumumbaza gusa iryo zina rya kirabiranya ngiye ndagira ngo musabe sibyo ari hindure pe kirabiranya roki yarenze ibintu bya kirabiranya ahageza ahubwe ibintu biremera areba akazina kari keza ndagushimiye kandi nkomeje kukwifuriza kugubwa neza reka ngushimire wo kandi subscribe kuri Big Town TV nawe utarayikanda ndagira ngo ngusabe kugira ngo uyikande tujye tubasha kubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye bya buri munsi ucyumva ijwi nitwa Emmy nyawe iyo ni Big Town TV uyu munsi navuye i Kigali nerekeza mu karere ka Rulindo Irurindo ahazwi nk'irusine ni urugendo rutoroshye kuva mu mujyi wa Kigali nerekeza Irurindo ariko wambaza ngo ngiye gukora iki abakinnyi b'umupira kenshi na kenshi ntago tubazi mu bikorwa byo gufasha ndavuga aba hano mu Rwanda ariko ugiye i Burayi Cristiano Ronaldo Lionel Messi Rashford ukinira ikipe ya Manchester United numwe mu bahawe izina n'umwamikazi w'icyo gihugu kubera kwita ku bana bababaye gusa uyu munsi na hano mu Rwanda twungutse undi mukinnyi nawe wiyemeje kujya afasha abababaye aracyari muto ni umukinnyi ufite impano nyikimuvuga ntago wahita mumenya gusa kina mu ikipe ya PLFC ikipe yo mu kicaro cya mbere hano mu Rwanda ineruka gutwara igikombe cya shampiyoni idatsinzwe uyu rutahizamu bamwita byiringiro lage byiringiro lage ni umukinnyi ukiri muto ukinira ikipe ya PLFC ndetse n'ikipe y'igihugu Amavubi yambara nimero 14 mu mugongo ni umukinnyi benshi bagiye bamenya mu gikipe y'igihugu y'u Rwanda yakinaga igikombe cya Afrika CHAN byiringiro lage yabatuye telefone ahamagara kuri Big Town arambwira ati mende ndashaka gufasha uyu mugabo nuwuhe yafashaga ni umuntu muzi nka Karabo uyu munsi ndi mu rugendo rwerekeza muri aka karere ka Rulindo ngiye kureba uyu mugabo uzwi nka Karabo k'Imana Patrick uyu wakoranye indirimbo na Clarisse Karasira reka dutangirane urugendo ruva mu mujyi wa Kigali rwerekeza mu karere ka Rulindo ahazwi nk'irusine ndabizi biraza kuba ibyishimo ibi byose ngiye kugura ni ibyavuye ku mufuka w'abyiringiro rage ni rutahizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi sinakomeza kuvuga byinshi reka mwifurize ishya n'ihirwe umutima w'urukundo afite ndetse no gufasha abababaye imana ikomeze kumwagurira impano kandi atere imbere mu buryo bugaragara ndetse abone ibyo yifuza mu buzima bwe reka dutangirane urugendo kuva i Kigali nerekeza Rulindo kandi reka ngushimire wakanze subscribe ndetse nawe utarayikanda ndagusaba kugira ngo uyikande tubashe kubana yes rero nkuko mubibona neza nkuko mwabyumvishije mwagiye mubibona mu mafoto agiye atandukanye naguze ibintu bigiye bitandukanye murabona mu mugongo handitseho byiringiro lage nimero 14 ni umukinnyi ukiri muto ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi yambwiye ati Emmy uri intumwa nziza kandi urabikora neza ahantu mubona ndi kumanuka na ahantu hatoroshye ndi kumanuka njya kwa Karabo ni kuri uriya musozi mubona imbere kuri uriya musozi muri kubona imbere niho kwa Karabo nshimira n'umushoferi wantwaye yantwaye neza rwose yananciye ibiceri akubwiye ati kiriramo imiyaga biranga ariko rero ndanagushimira wantwaye neza by the way rero reka nshimire byiringiro rage ngiye kugera mu rugo kwa Karabo ubundi tuganire mushyikirize
impano yiwe ni hari hari hakurya ni hari hakurya shoferi we ndumva ari buhagarare hano karabona ndabizi ntagabizi ko ndi hano ntagarabemenya nani byazi byanze bikunze ni surprise yabyiringiro rage wenda mbere yuko mvugana na karabo reka mamagara byiringiro rage numve ko turi buvugane mubwira ati kwa karabo ndageze sindahura na karabo ubutumwa wa mugenera mbere yuko wenda umugeraho nubuhe aha hantu rero ahantu nta connection haba murabibona mutavuga ngo gute mutavuga ngo gute to connection isigenda isigenda tare mu bire tsigaranye ya 4G mundemere mwana dore telefone telefone byaranze mundemere ariko yes rero ni Big Town TV ngeze kwa karabo nayo babwiye ngiye kumureba mbiye gukuramo ibintu biri mu modoka ariko sinzi ko ndi bubyikorere ngo mbibashe shoferi arantwaza arihangana ntwaze ubundi tugende tugereyo ubundi tuganire umugezi w'ubutumwa bwa byiringiro rage bibere n'urundi rugero ku bandi bakinnyi bari bose cyangwa n'undi muntu w'umustari ushobora kuba wakorera amafaranga ariko ukagira n'umutima wo gufasha abantu rero wewe byiringiro rage warakoze kungirira icyizere ubutumwa wampaye mbugejeje kwa karabo reka tujyane n'abaturarwanda kandi ndabizi mwese mufashe uyu muhungu mu musengere kandi mu musabira umugisha ngusaba uyu mugisha ku Mana ibyo wakoze Imana ibikwitura inshuro igihumbi igikwe cyawe uri gutegura Imana ikube hafi guha ibyo wifuza n'ukuri umugisha ndawugusabiye ikindi byiringiro rage ku bantu batamuza kina mu ikipe ya PLFC ni n'umukinnyi w'ikipe y'Igihugu Amavubi yambara nimero 14 mu mugongo ni rutahizamu abantu mwese benshi muramwibuka muri Chan ya yabereye muri Cameroon murabyibuka mwaramubonye yes ni uwo ngo byiringiro rage karabo k'Imana nawe ni afite abana niko bavuga sinzi murankosora ariko nimwumve ko mbivuze nabi abana n'ubumuga bw'uruhu murabizi yakoranye indirimbo na Clarisse Karasira yagiye akora ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko reka tumurebe mugeze ubutumwa bwe kandi ndabizi turajyana come on muze tugende mwoka byaramwengiye mwandemeye ko nanjye aka kamodoka mubona kambera mukajya munoma mukambwira temi rwose tugiriza cyangugu narinze kwishyura ibifaranga mukambwira ati turakuremeye aka kamodoka nkajya mvamo nkagafunga neza by'umwihariko ibintu nibyaba ari neza aha ni blaga yes rero nizere yuko mumeze neza ibintu byose bambwiye kugura ibintu byose bambwiye kugura kabisa nta kintu na kimwe nigeze nibagirwa habe namba shofe mfashe wa mugabo we wamfashije ni ukuri kw'Imana mfasha umeze neza ariko reka tugitereka aho ngaho aya mavuta nawe nshyiriraho ibi bintu byose ibi ni ibishyimbo bitameneka shefe igitoki cyanze utazakirya iki ni icya karabo ibi ni ibya karabo uyu ni umuceri iyi ni aka ni akandi ni twa tuntu bita pampa z'umwana mugabo none se ubu wamfashe ibi bintu tukabitwarara nyine mbwira ahantu tubigeze dore ni hariya kwa karabo k'Imana si uhazi kwa karabo k'Imana kwa Patrick tugenda urahanyereka hari kuri iriya nzu muze reba hano uyu muntu uramuzi ndamuzi umuzi hiki muzi ko ari umukinnyi w'umupira mu ikipe y'Amavubi umwibuka iki umwibuka atsinda ibitego byinshi uyu munsi yavuze ati hari umuntu witwa karabo k'Imana uramuzi ndamuzi ati ndifuza kumuremera mushyira ibyo kurya yarabyaye urumva kuba ari umukinnyi afite umutima wo gufasha wowe byumva ute ngiye ndumva nta kibazo rwose ahubwo Imana izamuha umugisha bamwita byiringiro rage ubu noneho ese ubu wowe shofe nawe ariko fata ako kantu mfatanye n'uno musaza kino ngewe ndagitwara ndabatwaza cyangwa reka tugire gutya tugende twiganirira
Yende tuganira. Fata ino mikoro. Iyi ngiyi. Eh. Eh, reka ze nkwereke. Ehe. Tugende twiganirira. Eh. Byiringiro ragura muzi. Byiringiro rage ndamuzi. Umwibuka hiki? Mwibuka aho kwari umukinnyi w'umupira. Ehe. Rwose pe. Eh. Wa mu ikipe y'igihugu yacu y'amavubi. Eh. Kuba ari kuvuga tereka mfashe karabo. Abashe kubona icyo kurya yarabyaye urabyakira ute ndabyakira neza kuko ahubwo agira umutima w'urukundo rwose Imana izamuha umugisha Imana izamuha umugisha izamuha umugisha rwose wowe ni igiki wamubwira ukuye ku mutima byiringiro rage rwose ubundi na twabanje kuvugana ntakubwiye amazina yanjye witwa nde Jewe nitwa Nshimiyimana Amosi. Eh. Ndi umukunzi w'ikipe ya APRFC. Ehe. Shira hano. Ehe. Kagira inkuru. Ndi umukunzi. Ehe. W'ikipe ya APRFC. Mhm. Nkaba rero. Eh. Abakinnyi b'ikipe ya APR. Ubeme. Bose ndabakunda kandi ndanabemera. Urakoze kandi kuma lift. Yego. Ubu ngubu ma lift. Urantwaje Imana ikumugishe. Eh, nakibaze. Urakoze cyane. Sawa murakoze. Sawa. Yes, rero ngeze mu rugo kwa Karabo. Byiringiro wumve ko ibyo wantumye ni ibingibi warambwiye tuzagenda umugurire umufuka w'umuceri na uguze umugurire kawunga umugurire ibishyimbo umugurire isukari umugurire amavuta umugurire igitoki umugurire karakantu kuzuye Mami Love aka kantu ipakiba mutuntu ijana nimba ari na tubiri. Utuntu ijana na tubiri PS n'izo umwana amavuta ngayo mwayabonye urambwira ati rwose uba asubireyo nta mahwa asubireyo nta mahwa kandi ko abanyarwanda mu mukunda yese rero dore iyi ni gift y'umuryango ese kara warugiye kwise wa muri costume Fatira karabo mwana fatira karabo Shinga mana shinga habi cyubahiro mana Kara Ari kongwino nantsuze Sim Yubu babi nandense. Nese. Ibindi bindi uzaniye se cyangwa wenda harahandi ni mwebwe se? Oya. Ibi ngibi ntago bivuye mu mufuka wanjye. Cyagiye byari byavuye mu mufuka wanjye. Ndavuga tereka ngo uhembe nk'umuntu w'inshuti yanjye kandi w'umuntu nubaha. Sibyo? Ndavuga nti reka nze cyagihe narabikoze uko Uwiteka ari yanshoboje rero imirimo y'Uwiteka ryasengesha wapfukamye ugasenga Uwiteka araryumvisha aravuga ati ushima agomba kongera kubona ibi bintu byavuye ku mukinnyi witwa Byiringiro Rage ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi agakina n'ikipe ya APRFC mwazanye ntago yabashije kuboneka ari muri lokale y'ikipe y'igihugu yambwiye ati ubare muri lokale fashe bikora nkomeze ngutere story akina mu ikipe y'igihugu Amavubi yego agakinira ikipe ya APRFC ni rutahizamu yabonye ikiganiro twakoranye nakuzana ibyo kurya bitari bihagije bingana n'ubushobozi nari mfite aravuga ati ntago biriya bintu bihagije arambwira ati emi fata ugende ugurire karabi ibiro 25 by'umuceri umugurire ibiro 25 by'akawunga umugurire ibishyimbo harimo ibishyimbo hafi ibiro 15 gutyo harimo n'isukari ngeze mu biro 10 gutyo hari n'amavuta
nkuzaniye yabo hari naka kantu ka kantu ka pampa ka pampa aka karuzuye cyane rwose imana ibaho umugisha twa tundi twa twashize twari twashize rwo mupimanyisha ari hasigaye kamwe hari hasigaye kamwe aka rero harimo utuntu ijana na tubiri karuzuye kose sibyo n'iki gitoki nicyo mubyeyi byavuye kuri byiringiro byiringiro rake najyaga mufana ariko noneho ntago nari nzi ko byiringiro rage wenda hari ukuntu ajya agira gutya ganatekereza ku bantu kubafasha ibi binyeretse yuko ntago ndebye kuri byiringiro rage gusa ahubwo binyeretse ko n'abakinnyi buriya bagira umutima w'ubumuntu rero byiringiro rage ndabizi kuri murandeba ndagushimiye cyane kandi mbikuye ku mutima Imana iguhe umugisha aho wakuye Imana igukubira inshuro nyinshi cyane kandi pe ntago wakoreye ubusa ndabizi yuko uyu munsi nubwo nanjye bimeze gutya ariko hari igihe nanjye tuzahura byibura dusangira akantu nanjye nkujyana ahantu nko muri hoteli nziza nkubwire nti wagize neza n'ukuri kwima n'ubu nzabona meze gutya urumva meze te mu mutima ndanezerewe cyane nongeye gukunda abakinnyi najyaga mbakunda ariko none by'umwihariko abakinnyi ba peri mwese kubw'igikorwa byiringiro naragakoze ndabasuhuje kandi imana igi baha gutsinda ntimuzigere mutsindwa ubaka akunze kiki njyereka mba ngombye kukubona ubyina hari ukuntu njya nkureba noneho nagasuta uburyo wambaye uburyo uhagaze yewe wampamagaye urambwira uti ndaza kugusura ati ndimo ndabiteganya avuga nti yemi ngomba kumutungura urabizi ko hari isengeri yambayeho nk'irangamuntu avuga nti isengeri ngomba kuyikuramo nambaye imyenda nziza rwose avuga nti ngomba kukwitegura noneho rero ntabwo nenze ko ibi byose biri bubi ariko by'umwihariko ndagushimiye nshimiye byiringiro rage cyane n'umuryango we wose mbabwira ngo Imana y'i Rwanda Imana y'isi yose Imana y'isi n'ijuru igihorana namwe kandi igibagirira neza uko bwije n'uko bukeye n'abantu bashinze Big Town harimo Bakti ndabashimiye cyane namwe ba Emmy abanyamakuru bose ba Big Town na cameraman namwe kuba byiringiro rage rimwe yatekereje n'uko namwe babonye igikorwa cy'ubumuntu ndo ndabashimiye madamu wawe ariko buretse ubushize twapfukamye hano hantu turasenga usabira umugisha ntago mbiguhatiye wenda no mu mutima wa byare birimo nanone nkuko twashimye imana cyagihe reka twongere dupfukame dushime imana nta kibazo rwose kubera yuko iby'imana ikora nibyo navuze hariho abantu batunga amafaranga menshi ariko ntibabashe gusangira n'abantu wowe karabo nta kintu urusha abandi bantu nta nubwo ari nawe ubabaye kurusha abandi ariko kuvuga ngo umuntu aragutekereje reka ngufashe reka dupfukame aha hantu niho ubushize twapfukamye reka twongere tubapfukame dushimye aha hantu rero nongeye kuhakunda cyane reka twongere tubapfukame nta wamenye mana shimwe nyaguhora ku ngoma gitari cy'amahanga twongeye kugushima ko ngiye kutugirira neza ahantu twigeze kuhapfukama tugushimira kubw'ibyo wari uduhaye none wazanye wakoresheje umukozi wawe byiringiro ra gukina mu ikipe ya APR mana abikubye inshuro nyinshi muho umugisha kandi mana nawe uhabwe icyubahiro kubera ko wongeye kutwibuka ukabinyuza muri byiringiro ra umukinnyi wo muri APR ngaho ugirira neza umuryango we ugire neza umuryango wa Big Town harimo Emmy harimo Bakti n'abandi cameraman kubwo kongera nabo kwitanga kuko hari abantu bufasha bushobora kunyuraho bo bagahita babiri igisaba bakabijyana hirya ariko kuba bo bemeye kubizana bakanabicisha kuri kamera ubibahera umugisha kandi n'ukuru bakomereza amaboko Emmy umuzamure cyane aba ari we munyamakuru ubu wa mbere mu Rwanda mbese abe hiti cyane ku buryo nawe atazamenya uburyo iyo hiti yabayeho mu izina rya Yesu Kristo amen amen madame ari he ndashaka madame ari mu rugo madame ari mu rugo mubwiraze nawaze hano aze hano nubwo ari kuzuba uri nta kibazo nubwo ari kuzuba ariko mubwiraze fasha iyi mikoro cyangwa ngo uri ari kunyumva ngwino hano mama nguye aranahetse kana kanya akunda kubi uri mu rugo byari umwana uje umukunda ariko madame washa ariko abana ari kujya urabona ari kucyangwe yashya ininga mana wamvuye umwaku abantu bari barankasiriye bambwira ngo nta kintu uzigezaho buse babyiringiro rage nari kuzabakura imana gwino ma gwino enchwe enda hano
Nuzita aya namavuta bazanye. So mbere yuko dukomeza ngiye guhamagara Byiringiro Lag. Umukinnyi wa PRFC. Aragira ati mugomba gukomeza mugasugira mukigira imbere. Reka muhamagare yari yambaye ati ningera hano. Iki nicyo kiganiro kibaye cy'umwaka. Nicyo gifunze ibindi byose. Byose. Umuntu utazasharinga iki kiganiro. Mu gisharinga zafite amahe shitani y'amahembe 82. Yes, nimero ya Byiringiro Lag iciyemo. Umukandara najyaga nari mu intoboro ndongera nimuri umuntu ngiye kubyo. Yes, Lag. Oh bro. Umeze ute? Yes. Wavuye muri tize? Avuye ma. Yes. Ubu tuvugana ndi live mu kiganiro nageze aho wambiye. Wari wambiye ati ningera kwa Karabo ninge wabigusabye wenda ugira ikintu umubwira ugira ijambo umubwira cyangwa nawe hari icyo nifuza kukubwira kivuye ku mutima wiwe reka muguhe muvugane. Muraho neza. Nishimiye by'umwihariko kuvugana nawe rwose twagushimiye twabuze uko tubigenza Imana iguhe umugisha. Kandi iki gikorwa wakoze ni ukuri Imana ikiguhera umugisha kuko nibyo Imana idusaba Imana idutoza urukundo kuko Imana ni urukundo. Wakoze cyane kandi Imana uyu mugisha nkusaba izawuguhe wenda ushobora kutazamenya ngo ni uwa Patrick Karabo k'Imana ariko izareba ukuntu ibigenza izina ryawe irizamure ku isi yose bakomeze barimenye kandi rwose igi guha gutsinda kubwije nuko bukeye. Je nagukunze cyane byatara ahubwo nujya gukina munsi ya Peri zaba yakinye uzambwire nanjye nzaba impari nicaye imbere. Meze neza ndashimira Imana. Amina. Ndagushimiye. Uzubake neza kunde umadamu wawe. N'umwana kabisa nacyoze kabisa. Yego. Gusa uzatwemere duhure amaso ku maso tukubone. Urumva turavugana kuri telefone ariko tuzakubone kabisa rwose tugusuhuze tunagushimira by'umwihariko. Cyangwa niyo waba wakinnyi we wazatubwira tukaza tukanakureba. Asante. Murakoze cyane. Yes, Lag. Wa mupira wawe nimero 14 Byiringiro Lag. Ubu nyine uyumve ko ari wowe umushikiri wewe n'umuryango we. Ndawumuhaye. Byiringiro Lag nimero 14. Kara. Nanjye nkunda umupira kubi. Buriya numvaga iyo ntamumuhanzi nawe kuzaba umukinnyi. Nukuri kwima. Ahubwo njyewe bampaye promosiyo muri AP. Nakinamo kandi natsinda tu. Zina ry'Imana. Tse mubi. Ntabwo byoroshye. AP nyikunze cyane kurushaho. Uyu mupira nguhaye. Wumve ko ni Byiringiro Lag uguhaye nk'umuryango wabyo umwana w'umuhungu. Ubu uyu munsi ashobora kuzavamo umukinnyi ukomeye ashobora kuzavamo umuhanzi. Iyi mipira najyaga nyibona na bakinnyi ba APR kuri televiziyo. Ubwo naguhaye umupira uri mu ibara ry'ikipe y'igihugu Amavubi. Kuko niho abantu benshi bamenye Byiringiro Lag. Nibyo nani niho namumenye cyane. Ubwo rero tumusabiye umugisha nka Big Town uri kumva Lag. Tugusabiye umugisha ngiye ngusabiye umugisha by'umwihariko no kuba warangiriye icyizere. Ubutumwa wampaye bwose nabumugejejeho ndumva kandi nawe Imana iguhaye umugisha. Agiye guhita wambara ni ukuvuga ngo wakoze reka nyanganire nawe ubwo bindi turaza kuvugana. Asante sana. Byiringiro Lag. Fasha mikoro mwere. Kareka. Nizi ubwo nta. Mwese ntambaye uyu mupira ubwo urumva ikiganiro nta nubwo cyamanuka ntabwo cyagenda neza naguha huye nta kibazo hatya niho wajya inyuma
umva ni izina amavubi oye amavubi oye na umva ni yongera amavubi ntaga zongera gutsinda eh abazahura nabo bose azabahondanga okay noneho reka mugirire neza fresh eh agakora tugaterekeho neza eh ubundi ibintu we ibintu ubibonye ni nkinzozi ngende mu nzu umeze nkaho ndimo ndarota ndimo oya nago riko oya oya etse ngufashe eh reka ngufashe gutya si dikorarize inyuma eh gutya eh ubwo kwambara impira y'imishinga nange wajya none nasa eh gutya gutya ngaho hindukira hari barebe mu mugongo uyu mupira ngaho ndane gukina ba mwana ho gatoya umupira urangiye eh baduhuze n'ababana baba bakina mbereke eh Yes, reka numve urumva meze ute ibi rero nawe iriya ni impano y'umuryango bebe uri mu mugongo bebe uri mu mugongo karafata ikote ryawe ariko fata ikote ryawe ikote nkwereke eh ariko nawe nongera kuryamba nta kibazo fata ikote n'umupira wa APR aka kantu n'utuntu tw'umwana n'utuntu tw'umwana ndabizi tumeze neza cyane ni gift y'umwana uyu mwana rero umwana abaganga baramumbyaje bambwira ko mbyaye icyamamare none abanza aramamaye rwose iki gitoki nacyo kizagufashe mu kubona igitoki gituma umubyeyi abona amashereka cyane icyo ngicyo rero nkatwe baba barabaze nicyo tuba dukeneye nicyo muba mukeneye fresh fresh hariya naho harimo isukari harimo ibishyimbo ibintu bya mayi byose nabizanye kara ni neza none eba ni ibintu niye utamu kabisa sinagenda ndakareka ngo se nagenda ngire neza ngo nawe icyo nawe urabyumva ngo se nagenda gutyo ngegera hino winja kure iyo ndi hafi nibwo numva meze neza Egera hino winja kure iyo ndi hafi nibwo numva meze neza ubwo nuhonye ifu ako nanjye shaka man ubahanzi bose ubu ibintu babambwira ubundi ni ibiki karabo k'imana umvishanu nyifungiye nabyumvise mfite indirimbo iri muri studio noneho ndimo ndayikorana n'umuntu noneho ugiye gutungurana ukora muri arabiye mbayishi ako nakabanga yee simbabwiye nimba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu ni umuntu ukora muri arabiya ariko wari ufite impano ndaje mbere icyo none ubu nibwo ngiye kubakosora neza ariko njye ntabwo nagenda tudakoze kaka akahari ku mwana si ukazira kaka ndi kuntu ujye ubigenza ese katajya aho yabyibagiwe se nyungurira mwana ishumi yanjye akotse wowe nyungurira nyine ntabwo nibuka guhimbaza himbaza guhimbaza yemi nyibutsa ariko mwese kandi arimo abikubwiye guhimbaza yakoze imirimo ntari gukora njye umwana w'umuntu ntari gushobora yakoze imirimo ntari gukora njye umwana w'umuntu ntari gushobora Umva ibi byose bitewe na byiringiro rake umva hondaho none uzi ukuntu tujya kubigenza ugiye kogeza igitego byiringiro rake atsinze wiki ugiye kucyogeza afashe baro oya mbabarira yewe nzacyogereza ku kibuga yatsinze mwana afashe baro acenze uwa mbere acenze uwa kabiri ariko sinahita mvuga ngo akagira sinda mbabarira Oya uba ko tujya kubigenza acenze wa mbere Oya je wa wankoresha makosa Na makosa acenze wa mbere acenge wa kabiri igitego cyagezemo gitsinzwe na byiringiraga none no cyogeze kwa ko ngogo twagiye Oya mwana Oya twagiye umva acenze wa mbere acenze wa kabiri acenze wa gatatu go nabantu bageze umupira babinyumvireho bya bintu byo kujya badusakuriza umva Zikore igihe umuntu yogeze umupira ukagira ngo agiye gupfa ngo go. Wabonye ko ari akoze igikwe? Yagwe igikwe ni igikibundi murambaze iki. Mwihorere igihe. Ngoroki harya irindi yingo yitwa nde? Kiraberanye. Babarira uwo muntu wongera kumumbaza. Ndamwemera gusa.
nawe ushobora gusa hayo we ariko roki ni fiti yanjye ni umuvandimwe uka kantu ugobetsemo nakumvise gusa iryo zina rya kirabiranya ngiye ndagira ngo musabe sibyo ari hindure pe kirabiranya roki yarenze ibintu bya kirabiranya ahageza ahubwe ibintu biremera areba kazina kari keza sibyo naho ubundi ngiyewe ndamukunda nzaza no kumusura wenda nabinyemerera n'umuryango ariko kuba yakoze ubukwe ni byiza kongze ebana twishimye cyane Roki kirabiranya ndagufana ndi n'umuntu ukunda kudownloadinga amafilime yawe kuri YouTube Evan respect for you yeah kara tugara ku musozo niki kino no wavuga nk'umuryango umusozo se waye mwageze mu rugo eh guki se muragarukira ku irembo sha ubuse koko reka nkubwire eh uko bizi kana no tugende nda iki gitoki se ndagesho oya niho njye gufata itoki fata kangaka bikwirushye girutya madame wowe enda nkwereke cyangwa ndakanko gutwaze eh none se uratwari yewe se eh genda twari iki eh kandi ntwaya ipampersi y'umwana ipampersi y'umwana ehe tugende buryo ufite imbaraga zikomeye cyane maze kugutestinga inshuro ebyiri ni ya kabiri ufite imbaraga ngwino ino mama ngwino ufite imbaraga abantu bajye banagukunda cyane emi kankubwize ukuri uzashaka umugore w'umukire mu izina ry'Imana umukobwa w'umukire cyane ntureba izi sitarago zose abandi bantu banyuramo we ntago uzazicamo aho icyo ni cya cyumba nakwereze cyagihe